ibanziriza ya nyuma mbere y'uko bakina n'ikipe yitwa Singida Black Stars yo mu gihugu cya Tanzania. Wakibaza se, Rayon Sport buriya urabona ari bande ishobora kuzabanza mu kibuga ukurikije uko bari kugenda bakora imyitozo? Ni bande wenda bashobora kubanza mu kibuga? Umuntu yanyuzamo line-up. Numva mfite amatsiko yo kubareba ari babiri. Umutoza Afahani Bose abantu bakoresha mu mutwe ni abatekinisiye. None bose. Reba médiane irimo abaha imipira, irimo Abedi. Yaba ari umuzamu bakunda kwita El Maestro, bamwita Mugisha Yves. Mugisha Yves nawe agenda yitonze. Mugisha Yves ni umwe mu bazamu bari kugenda batanga icyizere hano mu Rwanda, bitewe n'uko Rayon Sport ni umwe mu bazamu yahisemo kugumana nyuma y'uko Rayon Sport yari imaze kugira abazamu bagera kuri bane, yaba ari uyu Mugisha Yves, Idriss Kuyate, Pavel Nzira ndetse na Patience Ndikuriye, bagahitamo guhita bari kureba Patience Ndikuriye bakagumana uyu Mugisha Yves. Ese Mugisha Yves ku bwa none naramuka asimbuye uwo bita Pavel Nzira bizagenda bite? Ubwo rero Afahani ya wenda uko biteganywa, bateganya ko n'ubundi uwo bita Pavel Nzira agomba kuzajya abanza mu izamu. Murabona 5 kuri 5 agenda akora imyitozo nawe ameze neza cyane, bakongera bagasubizamo uwo bita Senembogo Ali Omari Shima Emmanuel ku ruhande, n'ubundi akongera akajyamo mu mutima. Yaba ari iyo none yakina Youssou Diagne. Mbibutse ko amaze iminsi umutoza atamubanza cyangwa se atamukoresha, yanze no kumukoresha ku mukino wa mbere bakinnye n'ikipe ya Kiyovu Sport, bitewe n'uko yaravuze ati ntabwo yahita amukinisha ku mukino wa mbere kandi ataratangiriye imyitozo n'abandi igihe, kubera ko yatinze kuza, atinda mu gihugu cya Senegal, ibona aforunganye baza imyitozo y'ikipe ya Sport igeze kure. Ariko bwa none abantu baravuga ati agomba guhita amubanza mu kibuga kuko amaze iminsi akora imyitozo kandi ameze neza cyane. Uwo bita Youssou Diagne rero muraza kumubona mu mutima wa défense ku ruhande rw'ikipe ya Rayon Sport. Ubwo kuri gatatu n'ubundi nta gihindutse, muraza guhita mubonamo uwo bita nde? Bamwita Musore Prince. Musore Prince rero mugomba guhita mubonamo hariya kuri gatatu, mukabonamo kuri gatandatu Ndayishimiye Richard, agomba kuba hari ameze neza cyane kuko imyitozo ari kugenda ayikora neza cyane, ameze neza. Biramahire Bigirimana Abedi, Bigirimana Abedi kuri nomero 8, ntabwo agomba kuba ari neza cyane, turamubona cyane. Ndikumana Asumani, umwataka w'ikipe ya Sport, agomba kuba ari ahabaye cyane, agomba kuba ari kwatakana nande? Na Mugisha n'uwo bita Habimana Yves, akongera kwatakana n'uwo bita Adama Bagayogo, nawe agomba kuba akiri mu Nyine akaba ari iriya update yagiye. Uwo bita Tambuwe Gruware nagomba kuba ari mu kibuga, akaza n'uwo bita Adama Bagayogo. Abandi bakinnyi barimo Abasindi Paul Jesus bazajya bajya. Rayon Sport imaze iminsi ikunda kubakinisha isa nkaho abasimbuje, ariko Sindi Paul Jesus ni umwe mu bakinnyi bari kugenda batanga icyizere mu ikipe ya Rayon Sport, dore ko ari umwe mu bakinnyi bakiri batoya cyane mu ikipe ya Rayon Sport kandi batanga n'icyizere. Ubwo yaba ari Sindi Paul Jesus, hakaza Adama Bagayogo, hakaza uyu musore Petit Messi, nawe ni abakinnyi bakiri bato cyane bagera nko kuri bane Rayon Sport ifite banatanga icyizere, bashobora kuvuga ati aba bakinnyi byibura bagomba kujya bajyamo basimbuye. Umutoza mwita Azuzi Irotiki, umutoza wungirije w'umwana, avuga ati tugomba kubikora tukandika amateka kandi ya Rayon Sport. Rero ntabwo twizima mu magambo, ahubwo reka turebe uburyo ki Rayon Sport iza kuba isoza imyitozo. Ikindi kiganiro turaza kuba tugikora Rayon Sport iri gukora imyitozo ya nyuma cyangwa se iri gusoza ikora akantu k'akadege byose, ibintu biraza kuba bigenda bitewe n'imyitozo ya tactique barimo bagenda bakora gake gake cyane hamwe n'abatoza bombi. Nababwiye ko ari batatu, yaba ari Afahamu Latifi, Azuzi Rotifi ndetse na Haruna Aferozi. Ngende musesanga, iyi ni Kwete Sport.